twongeye kubasuhuza nshuti bakunze bagasusuruko TV. Turabashimiye mwebwe mudukurikiye mu bice bitandukanye by'isi, by'umwihariko mwebwe muherereye mu Rwanda. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe tukaba tugiye kubagezaho impamvu umwami Ruganzu Ndori bamwitaga Cyitatire cya Mutabazi. Ibi kandi bigahuzwa n'imvugo yamukomotseho igira iti gutura ibishyito no kurara ku gishyito. Reka dutangire twumve ukuntu byagenze mwebwe mwese bakunzi b'amateka y'u Rwanda. Gutura ibishyito, kurara ku gishyito. Izi mvugo zombi zakomotse kuri Ruganzu Ndori n'ibishyito bya nzira ya Muramira hasaga ikinyejana cya 15. Ruganzu Kibundo u Rwanda yaritatiraga agatera. Ntiyari nk'abandi bami b'u Rwanda bagiraga abatasi babatatira amahugu bazatera. Niyo mpamvu ikivugo cye kigeraho kikagera kiti: ndi Cyitatire cya Mutabazi naritatiye ndatera ntera ababisha ubwoba. Ubwo atikije kwa nzira ya Muramira mu Bagara mu ntara ya Kivu, yari yabanje kuhitatira ubwe. Yavuye mu Rwanda ajya kumuhakwaho, ageze yakoma yombi ati: nyagasani, nje kugutekereza ngo uzandema amaboko n'amaguru, kandi nje ncitse Ruganzu. Banteranyije nawe yankundaga, mbonye maze kugira ubuhake buke kandi nari umutoni, nkubitiyeho no kuba intwari mu ngabo ze, mpitamo kumucika. Ndakugana ngo unyikirize, nanjye nzakubera intwari. Nzira byumvisha arishima, abaza Ruganzu ati: uretse ubutoni n'ubutwari, ubundi wari ufite umurimo ki? Kwa Ruganzu? Undi ati: nari umucanyi n'umucuranzi. Nzira yumvise gucuranga nabyo biramushimisha, abwira Ruganzu ati: nanjye uzajya nkorera iyo mirimo yombi, gucana no gucuranga. Amubaza uko yitwa, undi ati: nitwa Cyambarankamba. Uruganzu abona ubuhake atyo kuri Nzira ya Muramira. Bumaze kwirajya mu gitaramo aracuranga, arita hanze baramushima. Bukeye abwira Nzira ati: nimumpe intorezo njye kwa Sinkwi. Barayimuha ajya mu ishyamba, yasimiba myinshi ararunda, atahana rumwe. Uwo munsi Nzira arahigisha, Ruganzu nawe ntiyatangwa ati: ndi Cyabakanga, ndi umukanguzi w'amacumu nacumitiye bwenge kuri Kiviri bindavira imbuga. Nishe Nyaruzi ya Haramanga mu mukingo wa Makwaza. Nishe Mpanda hande ngira ngo mbere iruhande rimwe. Abari aho baramushima, ariko bamwe mu batasi ba Nzira baraye inkera babaza Ruganzu bati: icyo kivugo ko ari icya Ruganzu Ndori? Undi ati: kwa Ruganzu bivuga ikivugo kimwe. Icyo gihe Nzira akagira ingabo ijana zimurarira. Zigasimburana mu matsinda abiri y'abantu 50 buri tsinda. Izo ngabo zikitwa ibishyito. Zatwarwaga n'icyegera cye Fashuzo. Ruganzu yigira inama ya gitasi ati: Nzira namara gusinzira, nzajya njya aho ibishyito byota, mbiganirize ndetse n'abicurangire. Abigenza atyo, ibishyito biramukunda baramenyerana. Bukeye yasubiye mu ishyamba kwasahura na bamwe mu bisumizi baje kumubaza aho ageze ubutasi bwe. Arababwira ati: Nzira we naramushyikiriye, maze kumumenya imbere n'inyuma, ariko agashobero nabararirize ibe. Barara bahindurana bakarikesha ati: nimugende mumare uko kwezi, muzagaruke mu gutanza ababwira aho mbigejeje. Barataha, Ruganzu nawe yikorera inkwi ze arataha. Nimugoroba ajya gucanira Nzira no kumucurangira. Nzira amaze gusinzira asanga ibishyito, baraganira bikaba bifite inzoga, biramuha barasangira. Ruganzu ababoneyeho gutata koko ati: ino mufite inzoga nziza, ariko iwacu haba iyitwa inkurire izitambutse kure ibyito bifite. Ese iyo nzoga twayibona dute? Ruganzu ati: nimwihorere, mfite umwana wanjye ujye yiba akansura, nzamubwira yinzanire maze mbahe mu nzu. Bibaho ukwezi gushize, asubira muri rya shyamba ahahurira n'ibisumizi bibiri, Muvunyi na Rucinyi. Bamubaza aho bigeze, nawe ati: maze kubashyikira, ahubwo nimugende, ejo bundi tuzahurira hano munzaniye inzoga y'inturire mu njyabwami, nzihere ingabo za Nzira,
nababwiraga ko arizo zankuye umutima. Basezeranaho barataha. Hashize iminsi ibiri bongera guhurira mu ishyamba bamuzaniye ya nzoga. Barayisogongera barayimuhereza nawe ayihisha mu ishyamba ajyana inkwi mu rugo. Azigejejeyo asubira mu ishyamba kuzana ya nzoga ayishyira mu gihuru cyari inyuma y'urugo. Bugorobye ajya gucana aracuranga nk'uko bisanzwe. Nzira amaze gusinzira Buganzu yisangira ibishyito ku ikome ariko nta nzoga afite. Arababwira ati ubanze ya nzoga nayibonye. Aragenda arayizana arasogongera. Igishyito cya mbere ahereje kiratangara kibwira ibindi kiti namwe nimuze mwiyumvire icyo mutarabona. Baranywa baraganira barasabana kuruta mbere. Ngo buke Ruganzu asubira mu ishyamba ajyanye ka kabindi atuma Muvunyi na Rucinya ngo basibe rimwe bazagaruke bazanye inzoga z'inturire 50 kandi bazaza ari igitero. Bahera ko barata ninjoro Ruganzu asezeranye ibishyito kuzababonera inzoga nyinshi. Ibishyito bimubajije igihe azayibihera abisubiza ko azabibwira umunsi. Nuko Ruganzu amaze kubirindagiza atyo yigira inama yo kujya kwa Mfashuzo w'umutware wabyo. Arara yamucurangira agira ngo amenyere ko imiryamire yabo n'igihe bakangukira. Mu gitondo asubira mu ishyamba ahurirayo n'ibisumbizi bamuzaniye inzoga 50 y'abatumwa. Abereka aho bazitereka maze arababwira ati maze mujye kure yazo nanjye ngiye kubwira ibishyito tuze kuzikorera nijoro. Ubwo namwe mube mwitoyemo babiri badukurikiye runono bajye mu gico inyuma y'urugo kwa nzira bumve ibyo tuvuga maze igihe nikigera babarengurire mutere. Aragenda abwira ibishyito ko inzoga zabonetse bwije bashyira nzira bajya kuzizana baritereka barasinda. Arabashuka ati mube murambaraye ndasigara ncuranga kandi ntihagire igikoma ndabakangura. Ibishyito biriryamira byose bimaze gushyirwayo Ruganzu aromboka ajya inyuma y'urugo kurengura babandi ati nimuze basinziriye. Abacamwe amashinga bamwe bashyira ku bishyito abandi abohereza mu rugo kwa nzira. Abasigaye bajya kwa Mfashuzo kubambira. Bamaze gukwira amashinga urugo rwa nzira baruha inkongi. Bamugwa gitumo baramwica arapfa umutware we Mfashuzo birapfa ibishyito na rubanda rundi ibyo kwa nzira biratikira. Uganza muganza atyo. Kuva ubwo Abanyarwanda benderaho babona uhunyiza mu gitaramo nk'uwisinziriza mu mayeri bati dore ngo nakaratura ibishyito ye. Bakaba bacishiriza uko Ruganzu yatuye ibishyito bya nzira inzoga batata mu cyayenge ngo azabone urwaho rwo kubica. Babona urayacanye cyangwa urwaje undi wenyine bati yaraye ku gishyito. Ubwo bakaba bazirikana ko Ruganzu yarayacanye kandi acuranga kwa Mfashuzo umutware w'intebe mu bishyito bya nzira. Tugiye gusoza reka tubibutse ko ibi tubategurira twifashisha ibitabo bitandukanye by'umuco n'ururimi rw'Ikinyarwanda. Turabibutsa nanone gukanda inzogera y'umutuku iri munsi ya video yanditseho subscribe kugira ngo ubone ibindi biganiro dutangaza uko bigiye ako kanya. Turagushimiye wakurikiranye Gasusuruko TV. Naho ubutaha.